Tuzi se ni iki yaba azakora nyuma yo gusaba imbabazi? Ese yaba ateganya kuba yagirira nabi Nyambo? Ikaze mu kiganiro My Heart Analysis. Nshimiye buri muntu wese turi kumwe mu ikiganiro. Je nitwa Kingman. Tumanze dushimire Kiramani Daddy cyangwa se Yannick, bitewe n'ukuntu waba ushaka kumwakura. Uyu mugabo akunda abakunzi ba My Heart, abahoza ku mutima, niyo mpamvu aba yafashe video nk'ingiyi, agakora ikiganiro nk'iki ngiki kugira ngo abafana ba My Heart mutange ibitekerezo. Arabakunda cyane. My Heart Analysis yibanda ku ngingo zabaye muri My Heart, ariko My Heart igasiga zidasobanutse. Aho ngaho abafana mutanga ibitekerezo kuri izo ngingo, mwarangiza mukumva n'amatangazo nyuma y'ikiganiro. Nshimiye buri muntu wese turi kumwe mu kiganiro. Nitwa Kingman. Iyi ni Kiraman Empire ishamikiye ku yindi mwari muzi. Iyi channel impamvu yitiranwa na ya yindi ni uko nayo ibicaho ni ibyo muri My Heart. Nimba mubona My Heart, aha haca My Heart Analysis, byose ni ibya Kiramani. Nshimiye buri muntu wese wamaze kumenya ibi bintu ko ari ibye, agakanda subscribe, akaba anatanga n'ibitekerezo. Reka tutangire ikiganiro, murakoze. Nyuma yo kureba iyi case ya Suzy, ese urumva ari ikihe kintu wabwira Suzy? Suzy turabizi neza ko nubwo ajya gusaba izi mbabazi hari icyo ashaka. None se uratekereza ko ari iki Suzy ashaka kuzakorera Nyambo nyuma yo kumusaba imbabazi? None se Suzy ukomeze kugaragaza umutima mubi, nihe nama wamugira? Iyo ni case ya mbere yo muri My Heart. Mutange ibitekerezo kuri iyo ngingo. Case ya kabiri tujye kugarukaho ahangaha ni case mbi cyane y'urukundo rwa Devu. Devu akomeje kwibasirwa n'umukobwa bita Bella. Urukundo rwe rugiye kuba rwasenyuka kubera uyu nguyu Bella. Ntituzi neza koko nimba Devu yaba yararyamanye na Bella, gusa uburyo Devu abihakanamo bikwereka yuko Bella nta kintu yigeze akorana na Devu. Ese niyo nama wagira Devu? Ni uko yata Bella iwabo mu rugo akigendera, cyangwa se ni uko yakomeza akabana na Bella mu rugo? None se niyo nama wagira Bella? N'iki kintu se waba warigiye kuri Devu? Nk'uko iyo ngingo tujye kuyitangaho ibitekerezo, reka dusimbukire ku yindi ngingo nayo y'urukundo. Ni case yarangiye abantu bibaza ngo ese bizagenda bite? Ni case y'uwo bita Nana ndetse na Bobo. Yannick amaze kuba yamenya ko Nana na Bobo bakundana bya nyabyo, gusa ibi ngibi ntabwo yaje kubyishimira. Bobo iyi ni impamvu nyayo yatuma areka Nana. None se niyo nama wagira Bobo? Mu gihe Yannick yaba yanze Nana, uri Bobo wareka gukundana na Nana, cyangwa se wareka Yannick ugakomeza ugakundana n'umukunzi wawe? Ese niyo nama wagira Bobo? Ni ukureka Nana igihe Yannick yamwanze, cyangwa se ni uko bakomezanya? Niyo nama se wagira Nana? Iyo case rero nshimiye nko mwayibonye mukaba ngiye gutangaho ibitekerezo. Dusimbukire kuri case iyi y'uwo bita Natasha. Ni case itoroshe, abantu bibaza ngo byo bizagenda bite? Natasha ndetse na Scott. Ese ubona Natasha ari mu makosa? None se ahangaha niyo nama wagira Scott? Scott turabizi neza ko arabizi ko Natasha ari mushiki we, gusa iki cyari cyo gihe cyiza cyo kuba yabivuga. Ese koko ni byiza ko iri banga rikomeza guhishwa ko Scott yaba avukana na Natasha, cyangwa se ntabwo ari ngombwa? Ese niyo nama wagira Scott? Ni uko yavuga ibi bintu, cyangwa se ni uko yakomeza gushaka izindi mpamvu zatuma atajyana na Natasha? Ese urabona ko ari ngombwa ko ise wa Natasha ari we Rwema iri banga yarishyira hanze, cyangwa ni uko yaba aryihoreye? Muratanga ibitekerezo aho ngaho. Munyemerere tugaruke kuri case yamaze kugaragara muri My Heart, ariko abantu nabo bari kugenda bibaza ngo bizacura iki? Biragenda ute? Ni case y'uwo bita Liza. Liza niwe ubitse imitungo. Izi mitungo rero zigiye kuba zamukoraho. Ese niyo nama wagira Liza? Ni uko yavuga ko afite izi mitungo, cyangwa se ni uko yabyihorera agahangana n'abaje kumushaka? Gira inama rero uyu nguyu Liza ukomeje kugorwa cyane no kuba yarasigiwe iyi mitungo. Nanone reka tugaruke kuri case ya nyuma ahangaha. Ni case ya Maka ndetse n'uwo bita Peri. None se ahangaha ko tuzi neza ko amakosa Peri yakoreye Maka, ese Peri ni uwo kubabarirwa cyangwa se ntabwo ari uwo kubabarirwa? Uri Maka se wababarira Peri cyangwa ntabwo wamubabarira? Ni iyihe nama wagira Peri ukomeje kugorwa cyane mu rukundo? Tuzongere duhure, nitwa Kingman. Nshimiye buri muntu wese twabanye kuva dutangira kugeza n'ubu dusoje, tukaba twari tukiri kumwe. Imana ibane namwe, tuzongere duhure ubutaha. Murakoze. Nshimiye buri muntu wese wakoze subscribe akaba atanga n'ibitekerezo. Ni ingenzi kuko iyi channel yagiweho kubera ko ibitekerezo byanyu niwo murongo mugari wo kubaha my heart mwishimiye kandi mukunze. Murakoze cyane. Ku bantu bafite impano nabo twabatekerejeho, vuba aha muraza kumenya igihe muzatangira kugaragariza impano zanyu. Tuzahure.